Nkomeje kubifuriza amahoro y'Imana, mwebwe abahisemo kudukurikira ku Muburo TV, Uwiteka abahire. Kuri videwo y'ubushize twarebeye hamwe amagambo ari ku bibanza mu gitabo cy'indirimbo z'Abadiventisiti umunsi wa karindwi zo guhimbaza Imana, aho twabonye uburyo izi ndirimbo zikwiye kujya zihabwa umwanya mu nsengero zacu, ndetse tubonamo amagambo avuga ngo indirimbo zisabanya Imana n'abizera cyangwa se n'abaziririmba. Tubonamo n'andi magambo avuga ngo indirimbo zitera imbaraga kandi zigatera umunezero. Tugirwa inama ko dukwiye kujya tuziririmba aho duteraniye hose, ndetse n'iwacu imuhira mu ngo zacu, tugateranya abagize umuryango, maze izi ndirimbo zo guhimbaza Imana tukaziririmba. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe amagambo ari muri iki gitabo mubona mfashe cyitwa Ivugabutumwa, kuri paji ya 392, ku ngingo ivuga ngo kuririmba ubishyizeho umutima kandi usobanukiwe ibyo uririmba. Nsubiremo: kuririmba ubishyizeho umutima kandi usobanukiwe ibyo uririmba. Ellen White aravuga ngo neretswe ko abantu bose bakwiriye kuririmba bafite umwuka no gusobanukirwa. Arakomeza ati: Imana ntinezezwa n'indirimbo zirimo imvugo izwi n'abantu bamwe gusa ndetse no kubusanya. Aha reka tuhatindeho gato, kuko ikintu kitanezeza Imana ni icyo kwitondera. Niba dukora ibitanejeje Imana, ngo nyine byumvikane ko tuba tutari mu murongo wayo. None hano tubonye mu bitayinezeza harimo kuririmba indirimbo zirimo imvugo izwi n'abantu bamwe gusa, ngo ndetse no kubusanya. Aha byumvikane ko rero niba turirimba, tuba turimo kubwiriza ubutumwa muri izo ndirimbo turimo kuririmba. Igihe rero turimo kuririmba imvugo izwi natwe gusa, twumve ko abo turi gushyira ubwo butumwa hagati yacu nabo harimo ikibazo, ntabwo barumva ibyo turi kubwiriza ibyo ari byo. Ikindi, kubusanya. Ntabwo bikwiye ko abaririmbyi bagize korali bamwe baririmba amagambo amwe, abandi bakaririmba andi, kubera ko batahuye ngo barepete, bahuriza ku ndirimbo yabo, bayiririmbe neza bahuje. Usanga amakorali menshi amarepetisiyo atitabirwa, ugasanga hari umubare umwe uza kurepeta, undi ntuze kurepeta. Abo bataboneka muri repetisiyo rero, maze igihe cya gahunda cyagera, igihe cyo kuririmba cyagera, ugasanga nibo bari kubusanya na ba bandi bafashe umwanya wo kwiga. Ibi ni ukubyitondera, kuko ntabwo binezeza Imana kumva bamwe bari kubusanya n'abandi. Reka rero baririmbyi bagenzi banjye, tujye dufata umwanya. Niba tuzi ko tuzajya kubwiriza abantu mu ndirimbo, dufate umwanya tubitegure, kuko ni ikibwirizwa mu bindi bibwirizwa. Tuzagende tumurikire abantu tugiye kuririmbira ibintu twize biturimo, nibwo hazirindwa ikintu cyo kubusanya mu ndirimbo. Ellen White arakomeza aravuga ngo kandi uko ubwoko bw'Imana burushaho kwegera imiririmbire itunganye kandi itarimo kubusanya, niko Imana irushaho guhabwa icyubahiro, niko itorero rirushaho kunguka kandi bikarushaho gukora ku mitima y'abatizera. Birimo kumvikana. Hari indi ngingo ivuga ngo kuririmba kurangwamo umwuka no gusobanukirwa. Abantu benshi baririmba indirimbo nziza mu materaniro, zikaba ari indirimbo zivuga ibyo bazakora n'ibyo bagambiriye gukora, ariko bamwe muri bo ntibakora ibyo baririmba. Aha rero Ellen White agarutse ku byo abaririmbyi baririmba, amakorali turirimba, ko mu rwego turirimba tunezerewe, ati tuzajya mu ijuru, tuzadukumbuye kujya iwacu, ariko nyamara wareba ibyo turi gukora ugasanga biri kubusanya n'ibyo turi kuririmba. Muri iyo ndirimbo ukumva neza neza ni nko kurangiza umuhango. Twakagombye kuba turirimba ibyo dusobanukiwe, maze tukabigiramo uruhare, kuko abatubona bakabona ibyo turi kuririmba duhamanya nabyo. Ngo ntabwo baririmbana umwuka no gusobanukirwa ibyo baririmba. Bityo rero, igihe ijambo ry'Imana risomwa, bamwe ntacyo ribungura bitewe n'uko bataryinjiza mu buzima bwabo bwite, bityo ntibarishyira mu bikorwa. Reka muri uyu mwanya mwebwe abanyumva, ubwo cyane cyane abaririmbyi, ariko twese iyo twinjiye mu rusengero rw'Imana tuba twabaye abaririmbyi, tugomba kuririmba. Ntabwo umuririmbyi ari uba muri korari gusa, ahubwo ngo twabibonye mu bibanza mu gitabo cy'indirimbo zacu, izi ndirimbo zo guhimbaza Imana zikwiye guhabwa umwanya, ndetse abizera bose bakabigiramo uruhare, bagahabwa umwanya wo kuririmba bafatanirije hamwe nk'itorero ryose. Ubwo rero iki dusomye hano n'abizera kiratureba, tugasobanukirwa n'amagambo turimo kuririmba icyo ari cyo, maze tukayashyira mu bikorwa, tugashyira mu bikorwa icyo dusabwa muri iyo ndirimbo. Ariko ahenshi usanga aba DJ babandi bacuranga indirimbo zakozwe zabaye audio aribo bahawe umwanya, indirimbo nshyashya zose akaba arizo bacuranga, maze umwanya w'abizera ukaburizwamo, abantu bakicira mu rusengero gusa bagatega amatwi indirimbo zakozwe zacuranzwe, nyamara nabo bakahawe umwanya bakaririmba indirimbo zo guhimbaza Imana, bigatuma zibasabanya n'Imana. Mureke rero uyu mwanya wo kuririmba, wo guhimbaza Imana, tuwuhe umwanya mu nsengero zacu, abizera bajye bafatanyiriza hamwe kuririmba bahimbaza Imana. Mwakoze kudukurikira kuri uyu murongo Umuburo TV, kandi tubasabe kujya mudutera comment z'uko mwumvise aya magambo aba atambutse.